Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane nk'ibisanzwe. Ishiyo bari Tupac channel ni yandi ni OTV. Nkuko mibona kuri screen zanyu, turi kumwe n'umukobwa mwiza. Tugahaye ikaze kuri kamera za OTV. Murakoze cyane. Mwatangira mwibwira bakurikiye OTV. Amazina yanjye banyita Pendo. Pendo? Amakuru. Amazina y'amajyepfo. Mwamikazi? Amajyepfo. Mo ntara ni ntara mbye. Ubifata ko nguko ubwo. Ntara y'amajyepfo. Mwamikazi wawe. Uvuka mu ntara y'amajyepfo? Dungami kazi w'amajyepfo nyine. Ubwo ni mvuga amajyepfo mpe nyine gice cy'umubiri. Eh. Ubwo nahaga nahe? Ku mubiri wawe ureba amajyepfo nyine hari nawe. Eh, ku birenge. Yashoboka. Eh. Bakunze wa TV rero mwamaze kuyibona turi kumwe n'umuntu bita Pendo. Ngo umwami kazi w'amajyepfo nabyo araza kubidusobanura uburyo ari umwami kazi w'amajyepfo. Hari undi najyaga numva ngo umwami w'amajyepfo ni Davis. Davis nawe ngo umwami w'amajyepfo nawe umwami kazi w'amajyepfo buturaza kumenya neza se ubwo bwami nyine ni uko buteye. Hanyuma Pendo, abantu benshi bari bamaze igihe bansaba ati turashaka ko uzadutumira umuntu bita Pendo ngo hari ibintu byabaye ngo bumvishije nanjye ntago nzi byare byo ngo byakubayeho n'umutware wawe ntago tubizi neza ariko ni impamvu nawe atereka ngo utumire uzuganirira abakunzi ba TV hanyuma babwire nyine basobanure ku bibazo bambwenza ngomba kukubaza kugira ngo babashe gusobanukirwa. Iman ibintu byose nyine bashaka ko tuganira turabiganira tu ariko ibintu byerekeranye Jackson mana yanjye ushaka ko tubiganira tubyihorere kubera iki se ahubwo uvuze Jackson nanjye n'ubundi nabikubikubazeho abantu benshi ntabwo nibyo bashakaga kumenya ngo sinzi ngo ibintu byabaye ngo hagati yawe nawe ngo ntago bazi ibintu byabayeho nanjye ubwo nibyo akesha nagutumiye ngira ngo ubashe kubwira gusobanura abanyarwanda niki cyabaye hagati yawe nawe man Jackson ntago icyo kiganiro tugisubike tuganira ibindi rwose ndabinginze oya ibintu bya Jackson byo pembeni urihangana none se reka nkwereka abantu benshi bashaka kumenya ubuzima bw'abastari babayeho gute rero niba ibyo bintu koko byarabaye ngiye ndabizi nyine babimbwiye gutyo ariko nange sinzi niba ari kuri ukuri byanze bikunze niwe kwifitiye none se kubera icyumva udashaka ko tuvuga kuri Jackson. Jackson twaratandukanye reka nari mpamvu yo kumuzana mu kiganiro kandi twaratandukanye iyo turi kuganira byo byararangiye. Aha, naratandukanye. Twaratandukanye. Rero gutandukana turashaka tumenya amakuru abakunzi bawe abakunzi ba Pendo abari barakunze Pendo na Jackson ikintu bari babanye gutyo bamenye se ni iki kintu cyabaye kugira ngo mutandukane kandi harashize iminsi tubanya mwari yunze ma nibirebire so nibirebire na muntu nyine wajya kusinzi ko nabivuga nyine to ariko yigeze kumfatira mu gakosa rimwe amfata ndi ku ndena sokanye n'umuntu w'icyutiye magara twasohokeye ahantu mu kabari muri bari turimo turasangira nyine araza aravuga nyine ngo narindi kumuca inyuma ariko byari ngiye ku giti cyanjye nacyo nishinze ntabwo narindi kumuca inyuma nyine twari turi kuganira bisanzwe ko yari agiye nyine ajya kungurira akantu turanywa bisanzwe biri aho ngaho agiye kuza nyine azarwana turarwana nyine turaserera nyine birumvikana nyine twarasere ko yari arakaye nibyo byatumye muhita mutandukana se oya so byarangira ngo nyine turarwana tuza no kwiyunga nyuma yo kwiyunga nyine nge naje kumufatira mu kadeforimo naje kumufata nawe ariko nshi inyuma ndababara ariko nyine nyuma biza kurangira nyine asaba imbabazi birarangira ikintu noneho cyaje kumbabaza nyine kigatuma ntakongera kumubabarira ni ukuntu namusanganye n'ubundi ku nshuro ya kabiri nicyo cyahise gituma mutandukana mbacya nice narubwo nyine njya kugenda narubwo aramuje gusa yabonye ndi kurira gusa mita mfata valise nyi nzinga imyenda yanjye ndigendera kuva icyo gihe na message call yengira na sms na bipe muri make sindabona amamagara nyine ariko aho ngaho dushobora kwibaza cyangwa se abakunzi ba TV nabo bakibaza bati wowe bwa mbere yagufashe uri kumuca inyuma ariko wowe nubwo ku mutima wavuze ko nta kintu wishinze shinza ntabwo nari ndi kumuca inyuma yego hanyuma murarwana mugeraho muri iyunga wowe nawe umusanga ariko guca inyuma bikunanira kwihangana wowe ufata umwanzuro ese ni wowe wafashe umwanzuro uvuga ati ndigendeye cyangwa ni Jackson wakubwiye ati rero gutya na gutya mvira ahangaha oya ntacyo namushinze kuko nago yanyirukanye niwe wijyanye ni njyewe wijyanye ntago yowe yigeze anyirukana
tukibaza tuti mukanya rutubwiye uti ngo kuva wagenda ngo nta message nta message call yurabona nta kiniki urabona mbese byumvikana ko wumva ugifite umutima wo gushaka kwa kuvugisha kandi wewe wikuye mu rugo gute oya ntago nyumukeneye hanyuma message na message call urazishaka so nyine birumvikana nk'umuntu w'umugabo wanjye twabanaga mu nzu papa w'abana banjye yagakwiye kuba mpamagara akambaza ngo umeze gute nagendere ku bwo twashwanye ariko kuba atabikeneye nanjye ntabwo mbikeneye pe kuva icyo gihe wamufata rero umusanga ari kuguca inyuma ku ishuri ya mbere umbwiye ngo mwariyunze ku ishuri ya kabiri nibwo byakunaniye kugira ku kwihangana uhita ugenda kuva icyo gihe ntaraguhamagara na rimwe habe na SMS Nesemeze ubu ngubu uri kwibera mu rugo iwanyu yimba kwa mama na papa wanjye nyine ubu ngubu ni wandi amakuru iyo bajije amakuru se yo mu rugo n'abana bakubwira nyine kwa Jackson bakubwira ko byifashe bita aha diwe bambwira ko nyine bari aho ngaho nyine umwe na mwari giye n'abaturanye bambwira ngo abayizani ibindi byana ko nta wamenya nyine to none se nkawe ni nk'umuntu w'umubyeyi sibyo niba warafite abana basize mu rugo kandi tuzi ko yenda abagabo n'abagabo bakiye bakunze kugira ubushake cyangwa se ubushobozi bwo kubasha kwita ku bana kuba yenda ukira aho ngaho mu rugo ukabashaka gusubira mu rugo ngo wirebere abana umva ko nta kibazo bizagira ku bana birumvikana ikibazo cyo kizabaho ariko bagomba kwihangana kuko nanjye singe babiteye ni papa wabo biteye ariko abana muravugana so abana turavugana tuvugana neza nari bipe ko ari umuturanyi duturanye ni umuturanyi mwiza pe njye muhamagara akabama tukavugana okay bakunze ba RTV rero murabyumva hanyuma se nk'ubu ngubu ikintu uri gupraninga ni iki nuko muzatandukana burundu cyangwa muzageraho mwiyunge ngira ya man nari njye kwiyunga na Jackson tubireke kubera iki se nose nago se ko bijya bya affecta ko igihe y'abana batarezwe n'ababyeyi bombi ibyo bibaho nyine to ariko ntabwo mbishaka ko tubisubiramo berekeze weze niyo yararangiye nyine nta kibazo zarera abana niba mumananira azabazana imbareye neza base wigeze umuhamagara ntabwo namuhamagara nizo waza muhamagaye base mukabasha kujya ihangane niba mbishaka kumuhamagara nka RTV twebwe inshingano zacu no kugira ngo tubashe gufasha abantu kugira ngo barusheho kubaho neza barusheho kubana neza muri society njyewe noneho niba Jackson atari gutera intambwe kugira ngo akwegera biya gusa mbaze kugira ngo mashe kuba wagaruka mu rugo mashe kurera abana muri hamwe ngiye kugufasha noneho njyewe mbahuza na Jackson mubashe kongo ibyo ngibyo se nabigusabye oya nyine we n'ukugira ngo gusa tubafashe mubashe kubana kugira ngo murere abana hamwe kumuza nawe n'izi murumba mudakeneye guhura kugira ngo murere abana ntabwo mukeneye hari byo nigeze gusaba oya nyine mugomba guhura mukabana neza mukareba abana hamwe mbarekera aho ngaho kwanze niba ari ijyana Jackson kiri kuganira Jackson nagenda nanjye nzira nzamenya ibyanjye bakunze ba RTV rero nko mubibona twari twatumiye pendo kugira ngo abashe kuduha amakuru ndetse n'ubuzima abayeho muri iyo minsi hari amakuru yavugaga ko yatandukanye na Jackson amubonye ko abitwemereye nubwo agiye ababaye kubera ukuntu ni nk'ibikomere gifite ariko turabiziza ko tuzakomeza kukurikirana ino nkuru kandi bizarangira bigenze neza nk'uko dusanzwe tubikora icyo tubasaba ni ugukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byose bitazajya bibacika buri kiganiro kigiyeho muzajya muhita mugikurikira